yanumye ku Rwanda ku Banyarwanda ku gihugu cyacu ibintu Imana yavuganye nanjye Imana yantumye ku gihugu cy'u Rwanda hazi itangazo tariki 28 z'ukwezi kwa 12 Imana igirira Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo haleluya Imana ishimwe cyane yuko hari isezerano rishije kugirana nabo Icya mbere ni ukubanza ukihana Yesaya yaravuze igice cya mbere aravuga igice cya mbere 16 ngo abahugurira guhindukira Uwiteka ngo babarirwe ibyaha byabo bavuga ngo naho byaba bitukura tukutuku naho bya uko byaba bisa kose ngarabihindura bise na sherege nubwo yabwe intama bwera wakuyemo inde ihane warasambanye ihane warebye ihane wararenganyije ihane watukanye ihane wararagushe ihane wavuye mu byizerwa ihane wacitse intege ihane barakuvuze uracogora ihane barakuvuze ubivamo ihane uyu munsi Kristo ateza amaboko aravuga ngo abamusanga arabaruhura ndetse n'ibyo byaha abyeze bitungane naho byaba bitukura tukutuku abihindure bise na sherege ndetse n'ubwo yabwe intama bwera uyu munsi ni wowe ubwirwa mama ni wowe ubwirwa papa ni wowe ubwirwa mukobwa ni wowe ubwirwa musore we ni wowe ubwirwa mama we uyu munsi wa mwana we ni wowe ubwirwa tega amatwi umva icyo Uwiteka agushakaho kugira ngo yongere agirane isezerano rishya nawe ubanze uce bugufi kuko ijambo nakomeje kurisoma rivuga ngo naho byabitukura tukutuku arabihindura bise na sherege bise n'ubwo yabwe intama bwera ni wemera ukumvira uzarye ibyiza byo mu gihugu ngari kuwanga kagoma inkota y'Uwiteka izamurya amvuga iby'Imana yambwiye ku gihugu cy'u Rwanda n'ukuntu Imana igose u Rwanda njyewe sininya ubundi nsengera muri gurupe ibiharamagara ni nanjye muyobozi wa sininya rwose iyi Imana imbwiye ikintu nyivuga uko kiri singabanya sinongera sinkata ndabivuga uko biri yemwe abari batangiye guhunga mu mitima abari batangiye gutorokesha imiryango bayihungisha ni muhumure Yesu aracyakora haleluya Imana yambwiye isezerano rishya yatumye ivuga ku isezerano rishya ngo yongeye kugirana n'abantu bayo mbabwire ngo ni muhumure haleluya hari ibyo moshejemo intambara nabonye igihugu cya Kenya mbona igihugu cyaho naho intambara umwami Imana yikuyemo irambwira ngo perezida wa Kenya ni murumuna wa perezida wacu bumve bajye ngo bakundane bibuke ko hari umwuka w'Imana uba muri bo bakoresha bagenderamo rambwira ngo nukuri nibagiye ukuntu yitwa Imana yarabimbwiye irangisha irambwira ngo dore yamwise ngo yamwise nawe Mose nakomeze mu murongo yabagamo wo gusenga Imana itugirire neza igihugu cyacu ukuntu Imana ikirinze nyine hari ukuntu nyine nabirebaga ngo hari icyo nanze kuvuga ariko reka nyivuge mu izina rya Yesu Imana yarambwiye ngo irinze perezida wacu rwose Imana izajya igendana nawe niyo yaguhamagaye niyo yakwimitse niyo yakuduhaye ujye ugenda amahoro Imana izajya igendana nawe Imana irambwira ngo mbere yuko utera urutambwe ugenda izajya igendana nawe muzehe wacu Paul Kagame Imana izajya igendana nawe irambwira ngo iri kumwe nawe uzakurwanya kuko ikubereye maso nagiye kubona mbona marayika w'Imana kumanukiyeho mbona ko kwambitse imyenda nabonaga kwambitse imyenda y'ibyuma mbona kwambitse antibar guhera ku mutwe kugeza ku kirenge Uwiteka yambwiye ngo mbese uyu muntu uramunsi reka nizere ko mumeze neza nizere ko kandi muri amahoro batameze neza mwihangane ariko musenga nyagasani kugira ngo gahunda zigende neza badukurikiye buri mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda reka tubifurize kugubwa neza cyane kuri screen zacu tugiye kumwe n'umubyeyi tugiye kuganira n'umukozi w'Imana hari message ashaka ko abantu b'Imana bumva imuri nange kubanga imuri ku mutima ahubwo yahawe n'Imana ibaye ku mutima yatubwira ibyo ashaka kandi ni message yahawe n'Imana ashaka guha abantu bayo n'ubundi cyangwa se abantu bava mu cyiciro kimwe bajya mu kindi cyangwa se hari nibyo wenda twareka kubw'ubuhanuzi cyangwa se ku iyo message kabugiye kumva ino message usanzwe utari mu mwanya mwiza udasabana neza n'Imana ariko kubwiye message ukaza kongera gusaba imbaraga kugira ngo usabane n'Imana reka tumuhe ikaze kuri Baraka TV nawe yaduhaye ikaze aho tugiye kuganirira reka tumuhe ikaze tugahaye ikaze murakoze cyane namwe Imana ibahe umugisha
Yes, ashimwe sashimwe ndabasuhuje muraho muraho bene data amahoro y'Imana nabe muri mwebwe ndabasuhuje abari kuri Baraka TV ntagara ubwa mbere nje kuri sikurine usibye ko kuri Baraka TV ari ubwa mbere ndabasuhuje abari mu Rwanda abari muri Amerika mugabane w'Uburayi abari muri Afrika ndabasuhuje abari muri Australia amahoro y'Imana nabe muri mwebwe ndabakiriye nanjye rero kuri uyu mwanya nje kuvuga iki Imana yavuganye nanjye ku Rwanda ku Banyarwanda ku bantu bisi yose bashaka Kristo nk'umwami n'umukiza nicyo naje kuvugana namwe ndanezerewe reka tubanze dusenge Imana murakoze Uwiteka Mana turagushimye turaguhimbaje Uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, Rebosta. Uri Imana yihagije turagushimye muri uyu mwanya. Waturinze Kristo wagize neza, warinze nyiringabo Imana, umwana wawe guturukaho yarari kigarashika muri aka karere ka Kayonza turagushimye. Abagiye bose siko bagera iyo bagiye. Nyemerera ngushime kuko uri umukozi w'umuhanga mwami Imana. Umutugirire neza muri aka kanya natwe turagushimye. Icyo duheje ni imigambi y'abadayimoni n'abasimwazi mu kazi pe katika cina Yesu Kristo imbaraga z'Imana ziganze imbaraga z'Imana zururukire kubana natwe umugambi wawe kuri twebwe reka iki kiganiro mwami abagiye kucyumva baboshimitira ma ubabuhore abagiye kucyumva barwayo bakize abagiye kumva iki kiganiro ayiwe bahungabanyu bahumurize abagiye kumva iki kiganiro bakomeretse bakomeze ndetse uwo muringuma kuko ari we Imana ishoboye byose urakoze rero abagiye kucyumva barwaye ndabizi kuri dogiteri usumba abandi urakoze nabo bakize kandi ubagirire neza tugiye kuganira muri aka kanya icyubahiro cyanjye kibure haboneka icyawe mu izina rya Yesu Kristo we Nazareti imbaraga zange zibure haboneka izawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen amen tumaze kubwira abantu ko tuguhaye karibu ubu ngubu umwanya n'uwawe wanjye ugiye kubura reka twumve iby'Imana yagusize ya kubwira itorero ryayo murakoze cyane murakoze tutaragira ikintu tuvuga reka mbanze ndirimbe indirimbo y'ijana n'umunani Imana y'umwijuru ihabwa icyubahiro Gendo mu Kristo zandiwe mu bintu byose ngeze kugupfa Gendo mu Kristo Gendo mu Kristo wo mu mutima kuko urusi ngaye nkunda Kristo itatumye apfa yasize njyewe nabuzwa n'iki kujya mukunda icyatumye apfa yasize njyewe nabuzwa n'iki kujya mukunda Gendo mu Kristo wo mu mutima Gendo mu Kristo umvugo w'uno narakijijwe nk'urwa mu byaha Gendo mu Kristo Oh
Imana ishimwe nge ndi umukristo numva mfite ibyishimo bitavugwa numva nzagira ibyishimo bitavugwa haleluya mpaka ngeze mu ijuru ndaharanira kujya mu ijuru nawe unkurikiye kuri Baraka TV uharanire kujya mu ijuru uyu mukobwa ari umunyasuwedi kazi ahura n'ibibazo bikomeye cyane rwa byo kuko yararokotse iwabo bakiri mu bigirwamana ahura n'intambara z'imiryango baramubwira ngo kuki adashaka nawe hari intambara waba ufite bakubwira ngo kuki udashaka ko imyaka igeze bagashaka kugushyingira nk'uko bashatse kumushyingira yarangiza akavuga ati hoya navuye mu bigirwamana by'iwacu sinzajya mu by'ahandi arahamya arabwira ngo nge ndi umukristo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye kikanyibagiza n'ibyago byose nkumva nduhuwe n'umwami Yesu Imana nitugirire neza haleluya Yesu shimwe remese te kotreveki lama si te vodaya sika anemon sateva mana mirambwira ngo ihumurije arasi devaya bari mu karengane mana ikambwira ngo ihumurije ne posti deva remesi de vyanse ene paya imitima igiye kumva iyo dio remesi de kotreveki le santo witeka Imana kambwira ngo arabihumurije kandi ene paya ngo hari cyaje kuvugana na Name, le mosi deva antea, sote ko treve kire santo ene povgo. Mani rangira ngo ni muhumure, yewe wari wihebye, yewe waruhungabanyijwe, yewe warurenganyijwe. Uwiteka arambwira ngo humura, dore ari kumwe na, dore akubambiye amahema, dore agutegeye amaboko. Uwiteka akambwira ngo humura, ntutinye, akubereye maso, Imana itugirire neza. Imana ishimwe, nuko nabyumvishije. Imana irakoze rero. Nshimye Imana kuko ari Imana igira neza tugiye kumva ijambo ry'Imana mfite ibintu byinshi Imana yavuganye nanjye hari byo yanumye ku Rwanda ku Banyarwanda ku zihugu cyacu banyagihugu banyagihugu ni muhumure banyagihugu ni mukomere banyagihugu hoya ni muhumure Imana itubereye maso ntacyo tuzaba mbere na mbere ndashimira Imana itumye ngeza kuri uyu munsi tukabasha kuganira iki kiganiro niro cyiza ariko ndakubwira wowe urwaye kuri iki kiganiro umwami Imana ndikumva mbwira ngo aragukijije wowe urwaye arikumbwira ngo aragukijije wowe kuri iki kiganiro wabuze urubyaro umwami Imana arambwira ngo atanze urubyaro wowe kuri iki kiganiro uri umushomeri Imana irambwira ngo iguhaye akazi wowe kuri iki kiganiro wumvaga mu miryango byacitse Imana irambwira ngo ihumura iri kumwe na Imana uyihumure mu mutima wa Imana uyihumure muri wowe Imana irambwira ngo wowe ukurikiye iki kiganiro wabuze hepfo no haruguru nuhumure ngo Imana uciye kuguhumuriza Imana iri kumbwira ngo ninkubwire ngo niyo kurwaniriye mu ntambara n'amakuba wari ufite Imana mirambwira ngo wakurikiye iki kiganiro uri mu kaga urimo kurenganywa yewe humura Kristo ngamanukiye kukurenganura ndikumva ijambo arangurura mbwira cyane ngo nimbwira ngo abarushye n'abarushye merengaje kubaruhura Imana itugirire neza haleluya Imana ishimwe ndikumva kuri iki kiganiro warihebye urabona yuko utashaka ngo imyaka ibaye myinshi witeka arambwira ngo mbese niki cyamunanira niki cyamunaniye arambwira ngo murebere mu byo yakoze hanyuma utegereze no mu bindi agiye kubikora arambwira ngo nuhumure pa sotere bofa le mosi te kota le besi te kotreve kire Le Messi de vaya wowe kuri iki kiganiro uryamye Faisal umwami Imana arambwiye ngo akubyukije mu bitaro aragukijije Le Messi te ko levo distance wowe kuri iki kiganiro uryamye Sehashika le pafalaba sikala mosai witeka arambwiye ngo leviance abarwayi bose aho bari mu kuri iki kiganiro arabakije Le Messi kafata kuri screen ya telefone ya Le Messi levo distance Le Messi de va wite Lebo anta la bashide va Segno uburwayi pe ati kacina la Yesu le pasi de va eneso de va muka uburwayi le fa lanzo de vo de stanse nda ushenye magurukije kuri iki gisasiro pe folezo de vyanse le mosika ya mango le si de va ya urakoze kushenye umwuka bugumba ma le mosi de ko treve ke she de va mani irambwira ngo urwaye iraguhagurukije igukuye ku gisasiro cyawe ugire kwizera nuko uteka ari kumbwira Imana yacu tugirire neza.
mahoro y'Imana abane nawe kandi kwizera nicyo cyambere kwizera niko kurema ugire kwizera yasara cyakora uko yakijije wa murwayi wari kukidendeze Betesayide amase myaka 38 niko agikora uko yakijije Pahuro na Tsira ya uri mu nzu y'imbohe niko akibohora uko yakijije n'ukuri abo bose nkubwiye niko agikora Imana itugirire neza wewe wabuze urubyaro uko yakijije hano Bugumba uyu munsi ugiye guhe ugiye kubona imbaraga zidasanzwe hari imbaraga sima ziri gukora kunda ya hari imbaraga sima ziri gukora le posete koreva muri nyababye hari imbaraga sima ndakubwira nawe watanze amafaranga wagiye mu mafumo warivuje witaje ntanga byaranze ariko hari ukuba kwa kwima kumanukiye gutanga urubyaro uhumure iki Imana ishaka n'umutima wejejwe wihana wakiraniwe wihane ibyo wakoze bitari byiza Imana yo Imana cye kukurengera kandi manukiye kuguhura byaro uyu munsi uca bugufi ubwira Yesu ngo ndemeye ndatsinzwe uyu munsi arakubohora kandi aguhaye urubyaro kukari umukozi w'umuhanga Mane tugirire neza ndabashimiye murakoze mwe mwarimo kurikiranye kandi turacyakomeje kurya ikimana yaduteguriye reka turebe ijambo ry'Imana tugiye kumva ijambo ry'Imana mbere na mbere icyatumye maguruka kuvuga hari ibintu Imana yavuganye nanjye Imana yantumye ku gihugu cy'u Rwanda hazi itangazo tariki 28 z'ukwezi kwa 12 2022 Uwiteka yavuganye nanjye iri tangazo rivuye mu gihugu cyo mu ijuru yarambwiye ngo ni Imana ihagurukiye gutabara igihugu cy'u Rwanda Ni Imana imanukiye gutabara igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda. Imana itugirire neza. Imana se kubimbwira irambwira ngo mbabwire ngo nimukomere kandi mugire ihumure. Reka mbanze nkurikizeho ijambo nahise mpabwa aho hagati nindangiza turakomeza tuvugane twumve kuri ayo makuru ndetse n'iki Imana yavuze ku Rwanda n'abanyarwanda tugiye kureba ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya nibice 31 Imana itugirire neza Yeremiya 31 ngice cyaho turasoma ku murongo wa mbere kumva iki Imana ituvugane ivuganaho natwe ni 40 yonyine Imana itugirire neza aturebe wo kurikiye twumva icyo umwami Imana tubwira hari umutwe w'amagambo uvuga ngo Imana igirira Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo haleluya Imana ishimwe cyane yuko hari isezerano rishyije kugirana na Icya mbere ni ukubanza ukihana Yesaya yaravuze igice cya mbere aravuga igice cya mbere 16 ngo abahugurira guhindukira Uwiteka ngo babarirwe ibyaha byabo bavuga ngo naho bya bitukura tukutuku naho bya uko byaba bisa kose ngarabihindura bise na sherege nubwo yabwe intama bwera wakuyemo inda ihane warasambanye ihane warebye ihane wararenganyije ihane watukanye ihane wararagushije ihane wavuye mu byizerwa ihane wacitse intege ihane barakuvuze uracogora ihane barakuvuze ubivamo ihane uyu munsi Kristo ateza amaboko aravuga ngo abamusanga arabaruhura ndetse n'ibyo byaha abyeze bitungane naho byaba tukura tukutuku abihindure bise na sherege ndetse n'ubwo yabwe intama bwera uyu munsi ni wowe ubwirwa mama ni wowe ubwirwa papa ni wowe ubwirwa mukobwa ni wowe ubwirwa musore we ni wowe ubwirwa mama we uyu munsi wa mwana we ni wowe ubwirwa tega amatwi umva icyo Uwiteka agushakaho kugira ngo yongere agirane isezerano rishya nawe ubanze uca bugufi kuko ijambo nakomeje kurisoma rivuga ngo naho bya bitukura tukutuku arabihindura bise na sherege bise n'ubwo yabwe intama bwera ni wemera ukumvira uzarya ibyiza byo mu gihugu ngari kuwanga kagoma inkota y'Uwiteka izamurya kuko ariko akanwa k'Uwiteka akabivuze ndagira ngo rero nawe uyu munsi akanwa kubiteka kukumvire Imana yamwishuri tubyirire neza haleluya rata muri kubyumva Imana ishimwe wowe neza amatwi uri kubyumva wowe ukurikiranye iki kiganiro uri kubyumva Imana ikugirire neza haleluya ukubako kwiza kw'Imana kukubeho ukimara guca bagufi mu mutima wawe hari isezerano rishya Imana ije kugirana nawe haleluya Imana ishimwe hari isezerano rishije kugirana nawe uyu munsi Yeremiya nikavuga haleluya Yeremiya aravuga uyu munsi Imana itugirire neza
Aleluya. Jewe ndi kukubwira ndi Nadia ariko ndagira ngo wumve icyo nkubwira. Wumve Yeremiya aherutse kuvuga avugana n'ubwoko bw'Imana. Aleluya. Imana itugirire neza. Haravuga ngo Imana umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo. Kuko umaze kuva mu byaha, kuko umaze kwihana, kuko umaze ko aho wari waracogoye umaze kwishyiramo izindi ntege, Imana ije kugirana isezerano rishya nawe. Haleluya! Imana ishimwe yuko hari isezerano rishya ije kugirana na. Kandi nizeye neza. Yesu uri kuvugira muri njye, uyu munsi uri kundeba n'umuntu, ariko Yesu niwe ari kuvugira muri njyewe. Imana ishimwe yuko hari isezerano rishyigiranye nawe. Nuko umurongo wa mbere wavuga, Uwiteka aravuga ati, iki nicyo, aravuga, Uwiteka aravuga ati, Uwiteka aravuga ati, icyo gihe nzaba Imana komeza usomere. Uwiteka aravuga ati. Uwiteka aravuga ati. Icyo gihe nzaba Imana y'Abayisiraheli. Icyo gihe nzaba Imana y'Abayisiraheli. Yose. Haleluya. Icyo gihe Uwiteka Imana azaba Imana y'Abisiraheli. Uyu munsi ni wa Mwisiraheli wowe neza amatwi uri kumva. Uyu munsi ni njye Mwisiraheli. Nta wundi Imana itugirire neza. Icyo gihe azaba Imana y'imiryango ya Isiraheli. Uwiteka arakubwira uyu munsi ni wowe Mana yawe. Niyo yakuremye, niyo yagutoranyije. Nabo basaba ubwoko bwanjye. Ngo ndetse ngo nabo basaba ubwoko bwanjye. Uku niko Uwiteka avuga ati. Uku niko Uwiteka avuga ati. Abantu barakotse inkota. Ni wowe Uwiteka ari kubwira. Aravuga ngo nzaba Imana y'Abisiraheli. Haleluya. Ngaba abantu barokotse inkota. Baboneye ubuntu mu butayu. Imana itugirire neza. Hari inkota yagusize y'amagambo. Hari inkota yagusize y'uburwayi. Yemwe hari inkota yadusize bijyanye n'igihe turimo muri uku kwezi. Haleluya. Yemwe abarokotse inkota. Baboneye ubuntu mu butayu. Ni muhumure Yesu aracyakora. Ni muhumure Yesu. Harato pese kote. Remosa te kote. Mani irambwira ngo ni muhumure. Mani iri kuvuga ngo ni muhumure. Iyo nkota mwarokotse. Hari inkota y'inzara. Hari inkota y'amagambo. Hari inkota y'94. Hari inkota y'uburwayi. Hari inkota y'ubukene. Hari inkota yo kubura urubyaro. Hari inkota y'ubushomeri. Ni muhumure Uwiteka Imana arongera abarokoye. Mumere Imana icyubahiro. Ahuri wumviye. Ahuri unkurikiye. Mere Imana icyubahiro. Imana irakoze. Aribo Bayisiraheli igihe nari ngiye kubaruhura. Ngaribo Bisiraheli ngo igihe nari ngiye kubaruhura. Mwaboneye inkota mu butayo. Aleluya. Igihe Uwiteka Imana uyu munsi aje kukuruhura. Hari ibyo wari urushye. Hari ibyari bikugoye. Hari ibyari bitugoye. Ariko Uwiteka Imana araturuhuye. Ariko Uwiteka Imana aradutabaye. Komeza. Uwiteka yabonekeye kera ati. Uwiteka yambonekeye kera ati, Yeremiya ni muri kuvuga, haleluya, iri jambo ryamujeho, uyu munsi nawe rikujeho, haleluya, Uwiteka yambonekeye kera ati, nawe arakubonekeye, yewe wari wihebye humura, hari ijambo ry'ibyiringiro. Ni ukuri nagukunze urukundo ruhoraho. Aravuga ngo ni ukuri yagukunze urukundo ruhoraho. Nicyo cyatumye ngukuruza ineza. Ngo nicyo cyatumye Uwiteka agukuruza ineza akakwiyegereza. Haleluya. Imana yagukunze urukundo ruhoraho. Ikurokoreye inkota yo mu butayu. Ikurokoreye inkota y'94. Ikurokoreye inkota y'inzara. Ikurokoreye inkota y'ubupfakazi. Ikurokoreye inkota y'ubugumba. Uyu munsi nawe warutsikamiwe n'icyo kigeragezo. Uwiteka Imana akurokoye iyo nkota. Tambuka hagarara weme. Uwiteka uyu munsi akuntumyeho. Imana itugire neza. Uyu munsi Kristo akuntumyeho. Inkota yari iri kukurwanya. Inkota yakurwanyije n'ubushize. Yakurwanyije 2020. Yakurwanyije 94. Yakurwanyije 2008. Uyu munsi wayirokotse. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya! Imana ishimwe. Ni ukuri Imana iri mu kazi. Muhumure. Haleluya! Yesu ashimwe. Nzongera kukubaka.
ngo nsongera kukubaka na uzaba wubakitse wa mwari wa Isiraheli we Imana itugirire neza Imana izongera kukubaka uyu munsi yongeye kukubaka Musa yunyumva wa mwana uri kunyumva wa mugabo uri kunyumva wa mukecuru uri kunyumva yewe ukora mu biru uri kurenganywa yewe uri kwikorera uhomba yewe umwami Imana rakubatse na uzaba wubakitse wa mwari wa Isiraheli we niwumva umwari ugira ngo nufite amabere gusa umwari ni umuntu unejeje Imana umwari ni umuntu uciriye umuntu Imana mu mutima bugufi Imana itugirire neza ije kukubaka na uzaba wubakitse abantu bose bazamenya ko ari Imana usenga yewe wasengaga ukaba uri kubona amasezerano agutindije ngo humura iyabivuganye nawe iracyakora iragusezeranya kongera kukugarura irisezeranyije kuguha imbaraga igusezeranyije kugukomeza umwami Imana kugirire neza ukubako kw'Imana kukubeho yego akomeza agira uti uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokira mu mbyino z'abanezerewe haleluya imana ishimwe ngo uzongera kugira amashako yawe uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe uwo nuwite kubivuga imana itugirire neza imana iturengere singe nadi ubivuga singe mama mugisha ubivuga nuwite kubivuganye na aravuga ngo uzongera azongera kukubaka uzaba wubakitse uzongera gusoho mu mbyino zawe haleluya uzongera kugira amashako usohokere mu mbyino zawe ukuboko kw'Imana kukubeho Yesu aracyakora n'ubungu baracyakora Imana itugirire neza ndagukunda kandi wizere Imana irakora Imana yakijije umurwa wari umaze imyaka 38 ku kidendezi Betesayidi na n'ubu Yesu aracyakora niko yakizaga n'ubu ndakubwira ngo wikomere we wihangane iyi nkota warokotse Imana igiranye isezerano rishya na wari wararushye amasezerano wararambitse yewe nawe wabivuyemo komera ongera usubire mu buntu bw'Imana Yesu aracyakora ndagira ngo nkubwire ngo komera ndagira ngo nkubwire ngo ihangane uko yakoraga kera n'ubu niko agikora ukuboko kw'Imana kukubeho rero Imana ikugirire neza jambo ry'Imana twumvaga n'iryo tugiye gukomeza twumva iki Imana yavuganye nange muri aya magambo Imana itugirire neza amagambo Imana yampaye nyuma aho ngaho majije kuvuga ibimajije kumva ijambo ryahise ricamo hagati ijambo ry'Imana ryahise ricamo hagati Uwiteka arambwira ngo nimbwira abantu be ko agiye kongera kugirana isezerano rishya nabo haleluya ndabyibuka igihe kimwe nigeze kujya ku kinyamakuru Vision TV mvuga iby'Imana yambwiye ku gihugu cy'u Rwanda n'ukuntu Imana igose u Rwanda njyewe sininya ubundi nsengera muri groupe ibiharamagara ni nanjye muyobozi wabyo sininya rwose iyo Imana imbwiye ikintu nyivuga uko kiri singabanya sinongera sinkata ndabivuga uko biri njambwira Yesu ngo ni wowe mvugira kandi ntuzamvugisha ibintu bidafite umumaro kandi koko ngenda mbona nshyigikira Imana itugirire neza rero nkanjye ndi muri iyi kamera ndi kuvugana namwe aya magambo Imana yarambwiye ngo nimbwire abanyarwanda yuko umwuka w'Imana utwikiriye igihugu cy'u Rwanda haleluya umwuka w'Imana utwikiriye igihugu cy'u Rwanda ndababwiza ukuri yuko Imana yabisubiremo icuro zirindwi irambwira ngo umwuka w'Imana utwikiriye igihugu cy'u Rwanda Banyarwanda yewe munyarwanda huri ukumva uri kumva iyi audio iyi video hereza Imana icyubahiro haleluya Imana ikunze igihugu cy'u Rwanda Imana yarambwiye ngo nimbwire abari bafite imagarara mu mitima yabo Imana iturinze intambara Imana idukuyeho intambara Imana yarambwiye ngo nimbabwire ngo nimuhumure umwuka wayo utwikiriye igihugu cy'u Rwanda irangije irambwira ngo nimbwira Abanyarwanda ngo nimuhumure yemwe abari batangiye guhunga mu mitima abari batangiye gutorokesha imiryango bayihungisha nimuhumure Yesu aracyakora haleluya Imana yambwiye ngo isezerano rishya yatumye ivuga ku isezerano rishya ngo yongeye kugirana n'abantu bayo mbabwire ngo nimuhumure haleluya yambwiye ngo iraturinze kandi turinze impande enye zose z'igihugu
irambwira ngo umuntu usifuriza igihugu cy'u Rwanda umugisha yahise inyaruka inyeretsa mu ijambo ry'itangiriro 12 irambwira ngo uzifuriza u Rwanda umugisha ngo nawe izamuha umugisha uzarufuma izamuvuma irangije irambwira ngo u Rwanda irarukunda kuko nagiye kubona mbona abamarayika 18 bahagaze mu kirere ndabwira Imana ngo sibi ni ibiki mbonye irambwira ngo dore umwuka wanjye ahora atwikiriye igihugu mbungo ngabongo umutekano nimuhumure ndi kumwe namwe uhumurize n'abantu banjye ubabwire ngo ndi kumwe nabo nuko nagiye kubona mbona igihugu kikikijwe n'ingabo z'abamarayika mu kirere bahagose Uwiteka arambwira ngo humurize abantu banjye haguruka vuga genda ndavuga ngo hoya nanjye ndashaka ko bazaza homba nimba ushaka ko ibi bintu mbivuga hagurutse nawe abanyamakuru baza hondi haleluya nukuri byabaye mereje Imana icyubahiro nawe ahuru yihereza icyubahiro Imana yabekoze nuko nagiye kubona mbona umwuka abantu bafite ihungabana Imana irambwira ngo nimukomere mwe kugira ihungabana bari bahunze mu mitima n'abahunze nimugarura umutima Imana irambwira ngo itwikiriye imiryango y'abanyarwanda itwikiriye u Rwanda irambwira ngo ndetse n'ikimenyimenye n'intambara zari ziri mu bindi bihugu hari ibyo moshejemo intambara nabonye igihugu cya Kenya mbona igihugu cyaho naho intambara umwami Imana yikuyemo irambwira ngo perezida wa Kenya ni murumuna wa perezida wacu bumve bajye ngo bakundane bibuke ko hari umwuka w'Imana uba muri bo bakoresha bagenderamo irambwira ngo nukuri nibajye ukuntu yitwa Imana yarabimbwiye irangisha irambwira ngo dore yamwise ngo yamwise nawe Mose nakomeze mu murongo yabagamo gusenga Imana itugirire neza rero Imana iradutwikiriye Imana ibagirire neza nagiye kubona mbona adutwikire nimuhumure kandi twikire n'u Rwanda rwose nagiye kubona mbona Imana ikijije indwara eshatu Imana nagiye kubona mbona itsishije indwara eshatu irambwira ngo ndetse abari bafite kanso yo mu mutima yihungabana Imana yibakuyemo witopere bone vo distance Imana igukuyemo kanso yo mu mutima mama Imana igukuyemo kanso yo mu mutima papa Imana igukuyemo kanso yo mu mutima yihungabana nimuhumure Imana irambwira ngo nimuhumure kandi irabarengeye Nagiye kubona mbona nanone mbona Imana ya iri kuzibura inda z'abantu babuze urubyaro haleluya nagiye kubona mbona Imana iri kuzibura inda z'abantu babuze urubyaro Uwiteka Imana arambwira ngo hoya nongeye kububaka bagiye kubakika bundi bushya nanjye ntazi humure Imana irambwira ngo do uko nabikoreye Hana niko mbikoze nahawe ijambo ryo muri Yesaya yasashimwe cyane 54 ngiye kubona mbona harasimbutse hajeho nanone nagiye kubona mbona nanone hajeho ijambo ryo muri Samweli wa mbere igice ni icya mbere reka twumve icyo Uwiteka Imana avuga ku bantu wari wihebye watanze amafaranga menshi watanze ibiguzi warihebye umva ko byarangiye tugiye gusenga tusomye iri jambo nitumara kurisoma ufate kuri screen zuri kure beraho yabaho urebera yaba ari muki urebereho hanyuma ubundi iyi video uyihe n'undi wumva arufite ikibazo nkawe iyi video uyihe umuntu umva aruhungabanye iyi video uyihe undi muntu wese kwi yaba ari mwisi mu Rwanda yaba ari hanze y'u Rwanda Imana hari ikije gukora Imana yaba uri mu Rwanda harabuze urubyaro yaba uri Australia yaba uri Canada yaba uri Congo mugabane w'u Burayi mugabane wa Amerika mugabane wa Asia aho uri hose ukibona iyi video uyiko ukoreho ngo usengere Imana ije kuzibura inda izabuze urubyaro kandi Imana iracyatanga urubyaro urugero yaduhaye nko kuri Hana na Sara nayo yamuhaye umwana wongere twumve icyo umwami Imana atubwira reka twumvire ijambo Imana tugirire neza Samweli wa mbere igice cya mbere haravuga ngo hari umugabo w'i Ramati y'Umusofimu mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu witwaga Elukana mwene umuntu haleluya ngo hari umuntu wo mu misozi igihumbi haleluya hari hariho umugabo witwaga Elukana
yarasi yuko bitashoboka ariko ku mana birashoboka komeza Yerohamu mwene Yerohamu mwene Yelifu mwene Shawu ushireho awuvuka ushireho mama wawe ushireho papa wawe nubwo yaba atariho imana iyo irakurikirana izina rihora ririho nkuko yakurikiranye Rukana kandi yarafite abagore babiri ngo yarafite abagore babiri mama birashoboka papa ko nawe waba ufite undi mugore birashoboka mama yuko waba uharitswe ariko uyu munsi hari ikintu Imana ije gukora ku buzima bwawe birashoboka yuko abantu tujya turambirwa isezerano bya bindi umwuka Imana yahishuraga ugaca izindi nzira ariko Kristo akabaje kukugarura mu nzira nyayo guhereme igisubizo yaguteguriye mwitwa Gana undi yitwa Penina niwe wari ubyaye ariko Hana yari Ngo umwe yitwaga Hana undi yitwaga Penina ngariko Penina akaba ari ubyaye Hana we yari ingumba uyu munsi ushobora kuvuga ati we mana shobora nanjye meze nka pe mbese nka Hana koko imyaka irasize narubyaro hari ibyiringiro haleluya hari ibyiringiro yesa shime ya ibyiringiro birahari ibyiringiro birahari ongera ubyiri ibyiringiro yesa shime ya yabu yaravuze amaze gushoberwa aravuga ngafumye umunsi yavutseho nawe wasanga uri kwitonganya uvuga ngo ntabwo bishoboka hari ibyiringiro aravuga ngo ni ukuri menya yuko imana itanegurizwa izuba menya yuko imana ishoboye byose menya yuko ari imana ikiza aba ngo hari ibyiringiro yuko igiti cyongeye gutemwa icyagize igisinzi kigashasira mu butaka iyo cyumvisha amazi kijya cyongera kigashibuka kikumva amababi y'utonomwe mu izina rya Yesu umwaturi yo kubyara mu izina rya Yesu umwaturi yo guheka mu izina rya Yesu umwaturi yo konsa mu izina rya Yesu yewe nawe unyitambitse wabuze akazi mbonye filimi yawe witeka nyereka wabuze akazi uwo mura hari ibyiringiro Yesu ashimwe babuze imiryango hari ibyiringiro nimwikomeze kuri Yesu niwe muryango ukomeye ajya rera gakuza yarandeze nange umugabo wo guhamya sinajya mu buhamya ni byinshi yarandeze na mubyeyi nzi nta muvandimwe ngira na mubyeyi ngira na ni foto y'ababyeyi ngira Yesu yarandeze narakuze murabona nasa neza haleluya imana shimwe yarandeze iyandeze ni muhumure nge nishingikirije kuri Yesu ambera umwami n'umukiza arantoragura arandera aranyegereza arantoragura aramumuriza aranyonsa arankuza nonsa amashereka y'Imana imana Oui, repose tes coups. Remercie de voir. Alors, si tu es contre vécuir, sans te bêter, faut godir, sans te bêter. N'imposti de voir. Remercie de voir. Manera mgelangabirinjia wanubakaba. Vahoni muhumure nago ya bavu yeho. Abiringiye abantu bakaba hemukira nago igihemuka abiringiye abantu bakaba koze isoni nago koze isoni ngiri kumwe namwe ni muhumure imana ishimwe dusubiye kuri iri jambo witeka aravuga ngo ni ukuri Hana yarasiko bitashoboka akira bishoboke mu izina rya Yesu akira imbaraga z'Imana akira ukuboko kw'Imana akira kubahorwa n'Imana akira kuzara mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amen tugiye ku gice mu bice bibiri Imana tugirire neza igice cya kabiri kumva icyo Uwiteka avugana natwe ngibyishimo bya Hana Imana ize kukwishimisha ibyishimo haleluya utaruzi ko wakishima hari ibyiringiro nshuti yanjye hari ibyiringiro musaza wanjye hari ibyiringiro papa wanjye hari ibyiringiro murumuna wanjye hari ibyiringiro mukuru wanjye hari ibyiringiro humura shikama ku mana Imana yaremye ijuru n'isi ikabamba iki kirere akaba nanyenge turebaho uyigirira ibyiringiro hari ibyiringiro Yes, Hana yarishimye yongera kuvuga Imana aravuga ngo nta gitare gikomeye nk'Imana yanjye nta yindi nzirata yarahetse aronsa aracigatira yumva uburyo he bwo konsa umva naba ni kugiye kubwumva pe sote kote le merci de votre secours très vécu Imana ni kikumbira ngo ni kugiye kumva uburyohe bwo guheka ni kugiye kumva uburyohe bwo konsa ni kugiye kumva uburyohe bwo kurarana n'umwana ni kugiye kumva uburyohe ugiye kumva haleluya Imana itugirire neza maze Hana arasenga ati umutima wanjye wishimire Uwiteka ihembe ryanjye rishyirwe hejuru n'Uwiteka akanwa kanjye kagukire ku banze banjye haleluya
Imana arasenga arishima. Mfa. Nawe wabuze akazi ugiye kwishima. Nawe wabuze ubwishyu uri mu ikwadu ugiye kwishima. Aleluya. Uyu munsi niwumve tuvuga kuri aba. Lesa shimwe bameze nka. Uyu munsi na akanwa kawe Uwiteka kagukiye. Ndetse ni kagukiye kumuvuga. Ndetse ni hembe ryawe rishyizwe hejuru. Imana itugirire neza. Aleluya. Imana yacu ni ishimwe. Imana itugirire neza. Nukuri ndanezerewe kubwa iki gitondo. Ndanezerewe kubwa amasaha kubwa iyi message. Imana itugirire neza. Dufite ibyiringiro. Hana yaranezerewe. Nawe unezerwe akanwa kawe. Kongere kwagukira kuvuga Imana. Ndabwira abahanuzi Uwiteka kumwanga abahanuzi bari barabiretse musubire mu byimbo byanyu abavuga gutuma mwana mwarabiretse musubire mu byimbo byanyu mwicare muvugire Imana Imana irababara Imana irababohoye mwongere muhaguruke mweme bundi busha haleluya namusirikare ku rugamba utsindwa iyo utsinzwe haduyira kurasa ah wararangaya arakurasa ariko Uwiteka Imana guhanduye imi aguhanduyemo amasasu umwambi yakurashe haduya kurashe Uwiteka araguhagurukije igihe nkiki arakubwiye ngo haguruka weme haleluya Imana itugirire neza hari abantu bafite abana barwaye ndavugana reposete koremo sete ko trevekire mene forestance ndavugana nawe ufite inda yahesemo umwami Imana arambiye ngo dore umwuka w'Imana kujeho kandi aje kukuzingura akujeho aje kukubyaza Imana irambira ngo n'Uwiteka Imana ubivuganye nawe arirahiye kuko ari Imana itagihinduka pe sote ko levo distance mene forestance Navugana nawe mubyeyi wabonaga ko abana bataziga birangiye Imana irambwiye ngo izabigisha n'umugisha bazigishwa nayo le motivo de star que le boche cotre Imana irambwiye ngo ni Imana itabaye eto fe god sando be fogro sote ko te sote vo de stance Imana irambwiye ngo n'ukuri Imana irabikoze ibikoreye kwibahisha Imana itugirire neza Imana irakoze kubw'ibyo kongeye tugiye ku kandi gace twumva icyo Uwiteka Imana avugana natwe murakoze kandi kunega amatwi ndabakunda Imana ibagirire neza gusa umuntu wumviye audio uba ugomba kuyiha mugenzi wawe abafite ibibazo ni benshi wari uhungabanya si kumwami atagikora Yesu Kristo aracyakora Imana itugirire neza uku kwezi kwa kane turimo nje kuvuga ku bintu bigeze kuri bitatu cyangwa se bibiri cyangwa bitanu umwami Imana yavuganye nanjye unumva mecyawe uhumure kandi Imana hari kije gukora Imana yavuganye nanjye muri uku kwezi kwa kane Imana ije komora ibikomere ni muhumure Imana ije komora ibikomere Uku kwezi kwa kane Imana ije kuvura abahungabanyijwe n'ibihe twaciyemo ikomere ije kubomora inguma ni muhumure Imana yarambiye ngo mbwire abantu Imana ije guhumuriza abari kurengana Imana ije kurenganura abarenganaga Imana ije gutabara mu mago iwacu Imana igezeyo haleluya Imana yarambiye ngo nimbwire abantu yuko abafite abantu babo baburiye amarengero Imana ije gushyira ahagaragara ukuri hari kije gukora haleluya Imana itugirire neza umwami Imana yarambiye ngo nimbwire abantu ko muri uku kwezi abari bahungabanyijwe n'ibihe k'Imana ibakomeje baguriye imbago ibahaye ihumure nawe wararagurota bakwirukankana uyu munsi Kristo agukuyeho inzozi mbi nawe wararaga ubona abantu bakuniga atasataka Imana ibikuyeho irirahiye Imana irakurengeye mene forestika nama site vogot Imana irambwira ngo nawe ene posika jezi kotreve kire santo wabonaga ene fara sika urugo rusenyutse Uwiteka arakubakiye sete kotebo lepo falala sisi kote ihangane humura Imana irakubakiye haleluya ngo fate ukomeze haleluya wabonaga byarangiye wabonaga nta buhungiro wari wasinze nawe wari ugiye kuzinga wabonaga byarangiye wabonaga nta garuriro wabonaga nta humure yaba ingo ziri kunyeganyega mwe
komeza fata ukomeze shikama Yesu arambwiye ngo komeza aragukomeje aguhaye imbaraga z'umutima kandi arakurengeye ah rabasite vogote akurinze gukorwa n'isoni Imana ikugirire neza Imana ishimwe cyane reka dusenge Imana dusengere babantu bose babandi bari babuze ibyiringiro babandi bari bari kwa muganga babandi babuze urubyaro babandi bari bihebye pero mesote kote rebose le mesite en bosa la vadasti kote lebo onte eze repose te ko we repose je vota la basi deva urakoze Imana kubohoye imbohe zari ziboshwe mu mutima urakoze kubarengeye mu izina rya Yesu natuye kubyara asenye umudayimoni wo kutabyara mu izina rya Yesu nene forestase ndategetse rimwe kabiri rekura dayimoni paka tatu mu izina rya Yesu natuye kubyara natuye kuza mu izina rya Yesu lefite imbaraga n'umutware lemo si de va ndatura kubyara amen ashe de kote urakoze Yesu kubikoze lesi de vo de stance lesi deviance senye ndetse kote ndasenye migambi y'abadayimoni baheje abantu kugisasira pato kebebo sika je vota le mosite ka mvumuriro w'Imana mvumuriro w'Imana mu izina rya Yesu le fole kura dayimoni umvitira rakikuje fire katika jina la Yesu le mosite vaya le sika ya maguru kije le vo distance kugisasira nduwiteka le side va ndimana yirahiye le mosite va bavuga ngo nkuya barwayi kugisasira ndimana itabaye Ronteze kwatere bone sando de bo anafa le mosti de vaya ndavuga ngo nduwite ku murije imitima yari yihebye le sote for the enemostika namunga ngo le jese kwatreve kire wibi sata bawa ronte jese kwatreve kire santo ndavuga ngo ndi imana enebo sikara bawa ndi imana yomo yinguma ante kere bosheke ndi imana ene for the stance le vede kwatreve kire santo le so deviance in devo distance di mani tabaye ndababwira ngo nimuhumure bana banje le bosika la bashine ndavuga ngo rezo mene taya le bosika ya buri muntu ni cyari gitsikamye mutima we le vo destika la mango ndavuga ngo ndi mani tabaye le mosika kugwa imitima nciriye bugufi le mosi de va ya nange manukiye gutabala en devo distance mene folestika la bashine god she le vo distance amen urakoze Yesu urakoze mwana we nama w'Imana urakoze kubyukoze urakoze umutabazi urakoze umurengezi zina rya rihabwe cyo mu nsi no mu ijuru turagushimiye kubyukoze Imana dushimwe urakoze urakarama amen ah Imana rero tugirire neza ah ndi kureba igihugu cyacu kuno Imana ikirinze ah nyine hari ukuntu nyine nabirebaga ngo hari icyo nanze kuvuga ariko reka nyivuge mu izina rya Yesu Imana yarambwiye ngo irinze perezida wacu rwose Imana izajya igendana nawe niyo yaguhamagaye niyo yakwimitse niyo yakuduhaye ujye ugenda amahoro Imana izajya igendana nawe Imana irangira ngo mbere yuko utera urutambwe ugenda izajya igendana nawe muzehe wacu Paul Kagame Imana izajya igendana nawe irambwira ngo iri kumwe na nawe uzakurwanya kuko ikubereye maso nagiye kubona mbona marayika w'Imana kumanukiyeho mbona ko kwambitse imyenda ye nabonaga kwambitse imyenda y'ibyuma mbona kwambitse antibar guhera ku mutwe kugeza ku kirenge Uwiteka yambwiye ngo mbese uyu muntu uramunsi ahagarara imbere yanjye ndavuga ngo ndamunsi ndavuga ngo ngiye kujya ngendana nawe uko biri kose yemwe banyarwanda yemwe banyamahanga yemwe yemwe uko mwabigenza kose umwuka w'Imana muriho Imana iramuyeshe Imana iramutwikiriye Imana yo mwishurira mutwikiriye hari n'ibindi umuntu atabasha kuvugira ha Imana iramutwikiriye Imana ikugirire neza izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro nagiye kubona mbona ingabo ziri hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda Imana irazirinze Imana irazitwikiriye Imana itugirire neza nagiye kubona mbona abari Mozambique nagiye kubona na Centrafrika nagiye kubona mbona nyine nawe wususe na ahuri Imana irambwira ngo irabaheshe kandi irabatsindishirije nagiye kubona mbona hala basiketevo ya mana nakondivuka remosite kotevo god
Imana irabahishe irabatwikiriye kandi iri kumwe na Never Distance. Imana itwikiriye igihugu cy'u Rwanda. Imana ishimwe cyane yemwe abantu mwihishaga mukinjira mu gihugu cy'u Rwanda mukiyoberanya. Ndabatangariza ko umwuka w'Imana abari kubabona. Ndabatangariza ko ijisho ry'Imana rirora nago muza perfora nago muzagera ku cyo mugambiriye. Imana ihagaze mu gihugu cy'u Rwanda kandi umwuka w'Imana atwikiriye igihugu cy'u Rwanda. Ndumva Imana iri kumwe natwe rwose. Nimusigeho mwihane, ahubwo mwihane mwihane repaso teko mwihane remosite kolebo sandove distance. Igihugu cy'u Rwanda kirarinzwe, kirinzwe n'ingabo z'ijuru, kirinzwe n'ingabo z'ijuru. Ah la pasikote Imana ishimwe. Hallelujah, hallelujah. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ah Imana itugirire neza. Ah nabonye abakurikiye iyi video, umwami Imana ambwira ngo muri mu mahanga, abari mu mahanga Imana irambwira ngo uri muri Canada wabuze urubyaro, Imana iguhaye urubyaro. Le pofere go distance. Ndakubwira nawe mbonye uri muri Australia, Imana iri kumbwira ngo proje yawe yarahagaze. Imana irambwiye ngo irayihagurukije. Imana iguhaye amafaranga amadolari menshi. Imana iguhaye abasponsor. Irambwira ngo kandi kubere sponsor. Imana ikugirire neza. Imana irambwira ngo yemwe adevane stance wari ufite ubwoba bwo gushora imari mu gihugu cy'u Rwanda nuhumure uri muri Amerika. Ne fala la cite cote vode gla. Imana irambwira ngo humura, irambwira ngo humura. Icyo wateganyije gikorira gushyigikije. Uwiteka tugirire neza. Imana ishimwe cyane. Ah nagiye kubona mbona umuntu enefore glo uri mu bihugu byo hanze yelevo distance hakurya ya Afrika. Uwiteka arambwira ntago mvuze igihugu kuko umwami ntagambwiye ngo kivuge. Arambwiye ngo uri mu buretwa le pese cotre. Yarambwira ngo igukuye mu buretwa le fale la sikota. Imana igukuye mu buretwa le pefore monse cotre. Le mosika doruri kubirebera no kuri telefone itari yawe. Le mosi de vaya watwe telefone wagezayo wakwa telefone ne pole gra zete fole le mosika. Imana irambwira ngo irabohoye si nawe wenyine n'abandi irababohoye. Le mone for the sika nayo wagezeyo ukamara imyaka irindwi uri mu bucaka uri mu bukorone. Uwiteka yambwiye ngo niwe wakubohoye niwirata imbaraga n'ubwenge bwawe. Uyu munsi wumve ko ari Uwiteka wakubohoye. La basi kotre vekire santo. Le meshi deva ante kotre. Le mosi wicara umushime kuko ari Uwiteka ugira neza, kuko ari Uwiteka utabara. Le fore gla le mosi deva nabwira enefere go de sando benefa. Mwuka w'Imana angaje kubaganga mu gihugu le fore de stance mu bihugu ngo byose ku isi. Nepal yaje kubakoresha iby'ubutwara. Le fore gla le mosita la bashayine le mesi deva ya le sikalaba. Uka Imana linze Museveni paso kote vogo. Ah! Atote kote revo. Yesu we. Rano mene vode sika rama sika. Atote kote vogo. President of Uganda. Le mostide vode faya graya. Muka yomune vode stans. Mani la kurinze. Nene vode stak. Idabo eshade vogo sete kote. Mani la kurinze. Ye gohagaze ho ne faya. Haringuari kuchirishe. Mani kujirire neza. Ne po faya. Le mostide va. Le mostide va kotre jezi onteo. Mani tujirire neza. Aya sikte fugote. Mana mirambwira ngo nimbabwire ngo nefaya iratwikiriye, itwikiriye abayobozi. Nefaya bari mu bushake bari kuyumvira. Mani tujirire neza. Nefaya ne mosika. Mana ndabasengeye mu izina rya Yesu. Nasomye ijambo mu Baroma igice cya 13 uravuga ngo ntabo tware bujya wabo tavuye kuri wowe ngo bategeka bose bashyizweho nawe. Mene fore naya zimetaya mereye ku isi bo gihugu cyacu cy'u Rwanda. Le faya ndetse no hanze. Ne pole gro le mosi de faya badakijijwe bahagakiza mu izina rya Yesu Kristo. Le mesi de faya abakijijwe bakomeze. Le paya god kandi ubaha imbaraga. Ne pole gra zone mone faya leze de bo. Nasomye ijambo rirambwira ngo ntabwo bishimira ko umunyabyarimbuka ahubwo bishimira ko yihanuka mu bugingo buhoraho. Ne pego gro abadakijijwe ubaha imbaraga bakuruzi neza yawe ubiyegereze. Ni mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware. Urakoze urakarama. Amena.